muraho neza. Amazina yanjye nitwa Iradukunda Elize, nkaba ndi umunyamakuru w'Isobanukirwa TV official. Tubahaye ikaze. Hanyuma ndi kumwe n'umuyobozi w'iyi televiziyo, natinze mu magambo nagira ngo mwakire adusobanurire ino televiziyo ni iki ije kumara mu buryo bwo gufasha abantu. Ese kucyitwa Sobanukirwa TV, nagira ngo dusobanurire. Murakoze cyane, mbanje kubasuhuza aho muri hose mukurikiranye Sobanukirwa TV. Nge amazina yanjye nitwa Innocent Junior, nkaba mu by'ukuri kwambajije impamvu nagize igitekerezo cyo kuba nashyiraho iyi televiziyo. Mu by'ukuri nifuje yuko iyi televiziyo izajya ikora ibintu bitandukanye, ariko wenda nabwira bimwe by'ingenzi birimo icya mbere tuzajya dutambutsa ibiganiro bigamije gusesengura iyobokamana. Icya kabiri tuzajya kandi dutambutsa ibiganiro by'isanamitima bigamije gusana umuryango biciye mu buhamya ndetse tukanareba ukuntu gutanga ubuhamya bituma y'abantu iruhuka, kuko hari igihe umuntu ashobora kuba ari mu bibazo, ariko yakumva mugenzi we wabiciyemo akamubwira uko yabiciyemo, bikamuhereza imbaraga zo kuba nawe ibyo bibazo yabisohokamo. Ikindi wenda tukareba hanze hano, mu by'ukuri urabona twatewe n'icyorezo cya corona ku isi hose. Nk'uko abantu bajyaga gusenga, ntabwo ngubu ariko bakijyayo kubera icyorezo cya corona. Kandi mu by'ukuri uruhande rumwe urabyumva ugasanga ni ukuri ko tugomba kwirinda. Hanyuma Sobanukirwa TV nayizanye kugira ngo igicisha inyigisho z'iyobokamana, n'abapasiteri bazajya baza basobanure, bigisha abantu, abakozi b'Imana. Hanyuma kugira ngo nabo abandi batashoboye kuba bajya mu rusengero gusenga, ariko ijambo ry'Imana aho bari ribagereho. Arakoze cyane Junior, ndatekereza ko mubashije gusobanukirwa icyo ino televiziyo igiye gukora. Ndagira ngo uri mu mahanga, uri mu Rwanda, ntuzacikwe n'ibiganiro bizaca kuri ino televiziyo, kugira ngo bikorohere ukore subscribe, hanyuma kugira ngo uko dushyizeho video izajya ihita ikugeraho. Hanyuma wenda tubashe gusobanukirwa iyo televiziyo ikigiye kumarira abantu. Ese mu buzima busanzwe ubundi uhuza ute iyobokamana n'ubuzima busanzwe? Muri ibyo bintu birahura ndetse cyane, kuko buriya mbere y'uko ujya mu iyobokamana, cyangwa mbere y'uko ukizwa, cyangwa mbere y'uko umenya Imana, ubanza kuba umuntu. Rero mbere y'uko urumva ntabwo wamenya Imana utabasha kuba umuntu. So rero urumva hari ibintu byinshi umuntu aba yarahuye nabyo bikamukomeretsa, bikamutuma ajya wenyine. Ariko mu by'ukuri iyo uwo muntu yumvishije ibyurutse umutima, kumva ijambo ry'Imana, ko ijambo ry'Imana nta kindi kintu gituma umuntu ashobora kururuka umutima usibye kuba yakumva ijambo ry'Imana ryihumuye muri we, akeneye guhumurizwa muri we. Sasa rero aho ngaho urumva ntabwo urumva ko deje uwo muntu mbere y'uko amenya Imana yabanje kuba umuntu, mbere y'uko amenya Imana abanza kuba umuntu. Urumva rero babihuye cyane, mu byumvikana birunganirana. Yese ngo wabimenya. Hanyuma hashobora kuba hari umuntu udukurikiye wenda yibaza ibibazo byinshi bitandukanye. Ndagira ngo ugire ikintu ubwira abantu badukurikiye. Ese umuntu yifuza
kuganira namwe yifuza kubavugisha, hari ashobora kuba afite ubuhamya, hari ashobora kuba afite igitekerezo cyangwa icyifuzo, ashobora guca he mu buryo bwo kugira ngo muganire muvugane. Hari n'ushobora kuba wenda akeneye ko gusengerwa. Ese ni gute umuntu ashobora kubabona? Urakoze cyane. Mu by'ukuri ndashaka kubanza kubwira abantu bose, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, abari hirya no hino, kuko banza bakumve ko iyi televiziyo ari iyabo kandi bahawe ikaze. Rero biroroshye cyane televiziyo kugira ngo uze waba ufite ubuhamya, icyo waganiriza abantu cyubaka imitima y'abantu, kibakura ku rwego rumwe kikabashyira ku rundi. Ni ukuri hano nomero za telefone ndetse n'ikiganiro ukimara kucyumva hasi wakwandika muri komenti, wakaruka muri komenti washyiramo nomero zawe, twaguhamagara tukavugana nawe, hanyuma tukareba uko byagenda neza. Ndatekereza ko hari na email bashobora kutubonaho, wandika TV sobanukirwa @gmail.com, TV sobanukirwa @gmail.com. hanyuma dusoza, ni iki wabwira abantu bakurikiranye iki kiganiro? Murakoze cyane. Wenda ntaragera aho ngo wenda nabanza sinzi niba byashoboka yuko wenda nanatanga na nomero. Nta kibazo. Wenda mu gihe hari igihe umuntu ashobora kuba ari ahantu akavuga ati se ngiye ko ntabona ukuntu nakwandika kuri email, ko ndahantu ukuntu ntafite ukuntu nabigenza, ariko na telefoni zirahari. Wahamagara kuri telefoni 0788 53 98 92, ndetse wanahamagara no ku yindi 0782 79 87 97. Ndetse hari n'iya gatatu wahamagaraho 0787 27 12 23. Izo nomero zose eshatu zose ntago wabura n'imwe kwakira. Rero nkuko warumbwiye ngo niki nabwira abantu bakurikiranye iyi Sobanukirwa TV, mu by'ukuri nta kintu nababwira usibye kubabwira ngo wowe aho uri hose, nanjye muze dufatanye dushyire ibuye ku rindi, turebe ko isi yacu twagira nziza. Mu by'ukuri iyi si ikeneye wowe, ikeneye njyewe, ikeneye n'undi, kugira ngo hari abantu turebe yuko twaruhurana, kuko hari abantu mu by'ukuri, hari abantu barushye, hari abantu bakeneye ubufasha bwawe, hari abantu bakeneye ubufasha bwanjye, kandi mu by'ukuri ubwo bufasha nta bundi ni ugutega umuntu amatwi ukamwumva. Kandi hari igihe ushobora kuba ufite ubuhamya aho uri hose, ni ukunda kwiyandikira kuza kuri televiziyo. Hari igihe ushobora kuba ufite ikiganiro wumva cyasa n'imitima y'abantu muri rusange, mu by'ukuri uhawe ikaze. Nawe muvugabutumwa aho uri, ni ukuri niyo mpamvu mwahamagawe kugira ngo ngururutse imitima y'abantu, abantu bamenye agakiza, bamenye Imana, bamenye ukuri. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nimumenye ukuri ko kuzaba batuje. So rero nimuze tubwire abantu ukuri kugira ngo tube mu isi itunganye. Murakoze cyane. Arakoze cyane Junior. Ndatekereza ko mwasobanukiwe icyo Sobanukirwa TV icyo ari cyo ndetse n'ikije kumara. Hanyuma reka dusoreze aha ngaha, tuzajya tubacishirizaho amavideo mu kiganiro kizakurikira. Tuzabaha iminsi video izajya iba yamajije kugera kuri televiziyo. Hanyuma mugire ibihe byiza. Reka sabe Junior adusengera adusoreza. Imana imuhe umugisha. Murakoze cyane.
reka dusenge kugira ngo haba hari byinshi tuba twanyuzemo, haba hari aho tuba twagiye, ibyo tuba twakoze, ariko Imana ikabiturindiramo. Rero nta cyatuma umuntu adashima Imana, kuko hariho byinshi byo gushima Imana. Reka dusenge. Mana ushobora byose, ndagushimiye kubw'aya masaha, ndagushimiye kuko wemeye yuko iki kiganiro gitambuka, kandi abanyarwanda n'abandi bose abanyamahanga n'abandi bose bari hanze y'igihugu, kugira ngo iki kinyamakuru bakirebe kandi bumve yuko bafashijwe. Mana turagushimiye kuko ukomeje kuturinda no kuduha ijambo ryatuma abantu bawe bagubwa neza kandi imitima yabo yururutswa. Mana data, si ku bwacu ahubwo ni ku bwawe. Mana data, turagushimiye ku bwa byose. Reka Mana buri muntu wese aho ari umugenderere kandi umufashe kujya kwifuzaho byose, kuko ukuboko kwawe gukora, ukuboko kwawe gukiza ntaho kwagiye, kuracyakiza. Ijambo ry'Imana rimbwira neza ngo uko wari uri kera n'ubu ngubu ni gukiri. Mana data, urakoze kutwumvishe kandi tujye tubyizeye. Amen. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza.